Numunsi mwiza ngira ngo tuganire ijambo ry'Imana nkaba ngira ngo dutangire dusenga Imana kubwa ijambo ry'Imana tugiye kuganira Mwami Mana urera cyane imigambi yawe irakomeye kandi iraganje habwe icyubahiro Mwami kuko tuzi uratuzi imbere nzamure abazaba bananiwe uzabasubize mu ibyiringiro abazaba badafite ibyiringiro uba uzabareme mu ibindi byiringiro bisha hazagaragara imbaraga zawe zikomeye uwera wa Isiraheli mana ikomeye mana y'ubuntu duteza amaboko dutegereje itutubwira duteza ibiganza byacu duteza amatwi yacu turashaka kumva ijwi ryawe Imana ijwi ryawe ni ryoza rihorahoza abababaye ijwi ryawe ni ryoza rihorahoza abacitse intege ijwi ryawe ni ryoza rihorahoza abihebye Mana ongera ugarura ubuntu bwawe ongera ugarura ijwi ryawe ongera ugarura umuco wawe mu bantu reka ijwi ryawe ryongere ryumvikane muri isi kandi kugaruka kwawe Mana tukwitegure Urakoze Mana yo kugira neza ni mu izina ryawe Yesu. Amen. Murakoze bene data bagiye kunkurikirana nagira ngo nongere mbiyegereze ndabiyegereje mwese mwiyumve kandi Imana ibagirire neza. Uyu munsi nashatse ko tuganira cyangwa se nabateguriye ijambo rivuga ngo kuba mu bwihisho bwisumba byose. Cyangwa se kuba mu bikari by'Imana yacu. Muri isi, muri kamere y'umuntu, umuntu wese ashaka kuba ahantu heza. Umuntu ashaka kuba mu buzima bwiza. Nta muntu wavuga ngo arashaka kuba mu buzima bubi we. Buri wese aharanira kuba mu buzima bwiza, kugira umutekano, kugira ibintu bituma bibafasha guhumeka. Kugira ngo bahumeke. Ariko twebwe uyu munsi Imana yaduhaye uyu mwuka duhumeka kubwo. Abandi bari kubigura. Abandi bishyuye amafaranga menshi kugira ngo babashe guhumeka. Ariko twebwe Imana yahaye uyu mwanya wo guhumeka. Reka dushime Imana. Reka twongere tuzamure icyubahiro cy'Imana. Reka twongere tuvuge ishimwe ry'Imana. Reka twongere tuvuge ngo uwera wa Isiraheli wakoze uyu mugoroba. Rero ndagira ngo mbaganirize ku ijambo rigufi rivuga ngo kuba mu bikari by'Imana. Abantu bashaka kuba ahantu heza. Ariko reka mbabwira ahantu twakwifuza kuba. Dusome Zaburi ya 23 cyangwa ya 23 ku murongo wa mbere. Zaburi ya 23 n'umurongo wa mbere. Haravuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naho nagira mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Ishimbo ye n'inkoni ye nibyo bimpumuriza, untunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banje, unsiza amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyoma w'iminsi yose, nanjye nzaguma mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Uyu ni Dawidi wanditse aya magambo. Uyu ni Dawidi wavugaga kuba mu bikari by'Imana. Iwe yaravuze ngo kuba ngo mu bikari by'Imana, ngo kuba mu mbaraza n'iz'inzu y'Imana, ngo bimurutira, ngo kuba ngo ibwami imyaka 1000. Yari yarasobanukiwe kuba mu bikari by'Imana. Yari yaramenye agaciro ko kuba mu nzu y'Imana. Yari yaramenye agaciro ko kuba mu bikari by'Imana. Yari yaramenye agaciro ko kuba mu bwihisho bw'Imana. Hano hepfo araneka aravuga ngo niwe mungeri wanjye ngo azanjyamisha ngo mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Bishaka kuvuga ngo azanjana mu bwihisho bw'Imana haratekanye. Mu bwihisho bw'Imana hari ibyiza. Ni ku muririmbyi yanditse.
Aravuga ngo kuba mu bwisho bw'Imana ngo hari ibyiza mpabonera. Hefa aravuga ngo asubiza intege mu bugingo bwacu. Iyo uri mu bwisho bw'Imana, iyo uri mu bikari by'Imana, nta kiguca intege, nta kikunaniza. Iyo unaniwe utekereza ko uri kumwe n'Imana. Iyo ugiye gucika intege utekereza ko uri kumwe n'Imana. Iyo ugize ibibazo bikurusha utekereza ko uri kumwe n'Imana, ugasubizwamo intege. Reka nkubwire ngo mwene data wumukurikiye, niba hari ibikunaniza shakira ubwisho mu bikari by'Imana. Ku murongo hepfo aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucucu ntacyo nzaba. Nubwo nanyura mu bibazo bikomeye cyane, nubwo nagera ahantu nibwira ko ubuzima buhagaze, ariko iyo nibuse neza kuko ndi kumwe n'Imana, nzasubizwamo imbaraga, nzasubizwamo intege, nzanumva ubuzima bwanje bwongeye guhumeka, nzanumva ubuzima bwanje bwongeye guturiza imbere y'Imana, kuko gusa ntekereje ko ndi kumwe n'Uwiteka. Ababa mu nzu y'Imana, ababa mu bikari by'Imana, ababa mu bwihisho bw'Imana, bazabasubizwamo imbaraga ku manywa na nijoro. Bazabongera bagasubizwamo imbaraga iyo wananiwe n'iyo wacitse intege. Hepfo aravuga ngo sinzatinya ikibi cyose. Murazi ko abantu batinya ibibica, abantu batinya ibyiciye umubiri kuruta ibyica umutima. Ariko ndababwira ngo mutinye ibyica umutima kuruta ibyica umubiri, kuko uyu mubiri tuzowusiga tuwuvemo, ariko abica umutima bazaba batubujije ubuzima bw'iteka. Reka mwene data, ibibazo urimo uhura nabyo, ibyo urimo ubona ntibyica umutima, wenda bishobora kwica umubiri. Wibuke umugaragu w'Imana wibuka umugaragu w'Imana Yobu yagize ibibazo byinshi byica umubiri we, ageraho yishimisha urujyo kubera ko umubiri we wari wangiritse, umubiri we wari wababaye cyane, ariko ntibyigeze bikora ku mutima, kuko ijambo rigaragaza ko ibyo yakuye nabyo bitageze ku mutima we. Yaravuze ngo Mana, ibi ni wowe wabimpaye, none ni wowe ubisubiranye, ngo izina ryawe ngo rihabwe icyubahiro. Ibi ni wowe wabimpaye Mana, izina ryawe rihabwe icyubahiro, kubera ko yari yaramenye neza kuba mu bwihisho bw'Imana ibibamo, kuba mu bwihisho bw'Imana kuba habamo amahoro. Rero uyu mwanditsi aravuga ngo sinzatinya ikibi cyose, ngo kuko ndi kumwe nawe, ngo ishimbo ye n'inkoni ye nibyo bimpumuriza. Tugira ihumure muri Kristo Yesu, tugira ihumure iyo tunaniwe, iyo ducitse intege, kuko dufite turimo bwihisho bw'Imana. Hepfo aravuga ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi. Oh, haleluya! Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi. Ababa mu bwihisho bw'Imana, imbabazi z'Imana zibabaho iminsi yose. Ababa mu bwihisho bw'Imana, urukundo rw'Imana rubabaho iminsi yose. Ababa mu bikari by'Imana bahora bahumeka amahoro. Dawidi arandika aravuga ngo ni ukuri menye neza yuko Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Reka mbabwire bene data, mushake kuba mu buhungiro, mushake kuba mu bwihisho, mushake kuba mu bikari by'Imana, kuko ibyo muhura nazo, ibyo mubona nabyo ni ukuri. Imana izaba iri kumwe nawe, Imana ntizaba iri kure yawe. Hari indirimbo abaririmbyi baririmbye niba ntibeshye, bararuma aravuga ngo nagushaka sinkubure, ngo tu ngiyo ngushatse mwami ngo sinza nkubura, ngo ngakabakaba tundi kure uri hafi yanjye.
bugufi bwanje mwana reka tube mu bikari by'Imana reka tube mu bwihisho bw'Imana Imana ntituje hari abantu babaye mu bwihisho bw'Imana babana n'Imana baba mu bwihisho bwa Yosefu burya nubwo yari kwa Potifar ariko yari atuye mu bwihisho bw'Imana kuko ntabwo yigeze abonerwa kwa Potifar yahoraga yibwira iby'uwo mwami babana yahoraga yibwira amategeko yo mu bwihisho bw'Imana niyo mpamvu atigeze atinyuka ngo abenguke mu ka Potifar kuko yahoraga yibwira haleluya haleluya yahoraga yibwira amategeko yo muri ubwo bwami yahoraga yibwira yahoraga atekereza ibiba mu bwihisho bw'Imana Daniel yabaye ibwami bamubwira umuntu ukomeye ayobora province ari umunyagano ariko ntiyigeze ateshuka kuba mu bikari by'Imana ntiyigeze ateshuka kuva mu bikari by'Imana kuko yari yaramenye agaciro kaba mu bikari by'Uwiteka reka mbabwire bene data mushake cyane kuba mu bikari by'Imana reka mbabwire kondisiyo no kuba mu bikari by'Imana reka mbabwire ababa mu bikari by'Imana indangagaciro bagira dusome Zaburi ya 92 no ku murongo wa 13 Zaburi ya 92 no ku murongo wa 13 umukiranutsi azashisha nk'umukindo azashirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni ubwo batewe mu bikari by'Uwiteka bazashisha mu bikari by'Imana yacu bazagumya kwera imbuto no mu busaza bazagira amahirwe